Inara subigi gaze yanjye, wabona amashanyarazi gatamfashera korashire. Subu ninde ubundi wamennyemo amazi? Kariya kavura kanze mu kinyasha, kanyuze mu bikuta by'inzu, kinyaza muno mwagano mashyiga. Ubundi igihe natekeye byano byari byasa kubona itangiye gucamuka sha, wabona ndiye. Isafuriya yakomeje kugorana. Vuba nakugira ubwenge na izo nzwiri nazogoshesha icuma tumva imbere. Suba igikoko nicyo kiri gutuma uvuga ngo wamwogoshesha icyuma. Arega ibi bikoko birwaye bakiteriya. Bakiteriya si n'ibiki cyane? Namwe munzibeho, nawe uzanye amagambo, imboga nakubwiye ngo uteke wazihise. Bakiteriya ni bya bindi duhinze hariya. Nandorera uko kimeze, tuza no kurogotwa iyo wakigoryi. Subu uri kanyi kugira ngo nyikube nze kubimena, kanze nkwere. Muhe gatoya wenda nyine. Ntombitare muri mbura amazi wakigoryi. Mwana wa kanze igishogoro cigishe kwihera. Ko cyaba gisa na nyina, ko wagira urwaye amavuzo kakemeza. Umwana wanje afite Ubundi uri gutumbatumba uturike wa mabyibu. Manze mirunde, ubundi weyize amaguru azitiye. Suga umuriro boho utangiye. Gaze yanjye kandi kubona iri gucumba ko wajya wayinyayemo. Hereza igikara uzongera nzagutwika wakikora. Utankubitira umwana nkagukubita igikara nawe. Nawe ibyo bitambaro witeze. Kinisha nkwereke, kinisha umuriro n'icyuma. Uzanye igikara. Nta n'ibiryo ndaguha, ibyo bikoko wariye biguhaze. Ibi bikoko muri kubona ndi kubirya shake ndi kubimena. Uri. Suba ko nta muco ugenda gusa ku buryo ruri kuza kunyikururira da wongere uharenga ibyo bitsinda bico wagihera nkore. Si wamureka akirira, ntabwo ugiye kurya umushogoro. Kagenda ubisi wabihaze. Si yanzaniye igikukuru, iki gishogoro cyo kirasa hari icyo kigira ubundi. Utangiye ngo utetse ibishogoro. Wahashe. Utetse iki? Wahashe. Ko nakubwiye ngo jya kwibanerera ukaba untekeye umushogoro. Iyo ngirayo. Sigaye uraza mu tugambo, ariko ngo nta maco ginda sha wandira ku gikoko. Urongeye urabira nkumenuga mutwe. Si wamuha. Uracavuga. Muhe duke. Muhe duke susuyo mpigamira wacu. Kigabo. Subu ushaka ngo ndwane, ushaka ngo nziregereza. Tuzihina noneho ureko ntagukubita igikara. Ico gikara mugisubize mu tuvugane, rega weho ndanakwemeraga. Kanzigisho muhe, kanzigishogoro gike mbarurire muri. Indagire gasozo. Uri kundindagiza urebe ko urarya. Weho nakubwiye ngo iki? Umva biri kubira, mureke ntiwongere kumusaba ntokirarya, natetse n'utujumba. Gitambitse. Ajyane igishogoro cyonyine kirimo. Egera iyo tumanze tuvugane madamu watetse uduti. Cyo muri iyo safuriya bari kuyiteka, turavugana ibindi nyuma. Ata weho mva nkubwire, ngiye kugutuma igipipiri uragwenyera aho gato subiraba biba. Umva rata watetse uduti. Natetse umushogoro. Ubucari kimbye ngo iki? Natetse umushogoro kwawe kugira umuriro. Ndindagize. Harimo ibijumba, urebe ko uraryaho na kimwe. Mfundure ndebe. Oya, bipfundure. Reka nkoreho sha. Ntabwo bapfunduraga inkono. None ndagira ute, ndayisimbiza? Byapfuba. Byapfuba yawambye urejahe wati hwerehwere. Fata inywa amazi gari munda garaguhaza sha, enda fata wakigogi. Tubonye ko utamutumye igikukuri. Birashya ariko. Gira umutuma mbiswe imbere mva imbere. Oya, byo igikukuru birashya, mwihorera. Wasanga hatarimo nyawadada. Iyo safuriya. Uyigira ute? Ndacyari kuyoza. Nimpe. Oya, ni ya none nanzi ko kazi ndagashoboye. Wa mugabo wugiraga inda. Udatuma ntirira ibiryo byanje, udatuma ntiyogereza isafuriya yanje neza wa mugore. Kandi uri kurya. Nawe ndagusabye ngo nkwiyame. Yoza, ariko nawe nizeye ko biraguhaza. Biraguhaza ibijumba, nturakoraho na kimwe, urabireba. Ubundi ubwo buzumba si ubwo batoraguye, si imiziri. Ibyo si byandutira ibiryo byanje. Dada. Ntawadada. Kanze tuvugane sha, mfitemo senyiserega. Umva sha, mutuma amamesa ashatwe tuzumba tudukaranga kimva imbere. Nta giceri mfite. Ngo ni igiceri ntukibura wihombe. Amafaranga ganje gagiye he? Wasanga Reba niyo hirya. Iyo. Komeza ugende ndakwereka. Madame, hari wowe wanzaniye amafaranga. Njyewe wambonye mu cyumba. Kuramo ibyo birumbiya byawe Dore mbere. ntabwo ari mu ruhoro sigaho. Kandi kuba nta kimwe cyo kiri Uwo mwana wimubeshyera aba yari iy'umugabo. Wasanga atari we hahagazanye. Ariko nayo ari ikigodoro, reba ku munwa we. Ninde wameshe y'ikoti? Gutuma n'umuriro wanjye guzi. Mbese wabonye Igihe mwatekeye mutetse amabuye, umuntu azarahora mu makaya ko ndi kumva inzara imeze nabi mu gihe. Ubusha we uri kwivovota ngo makayi gawe baragarya. Oya, inzara imeze nabi rega, tide ziba za Tide si ni ibiki? Tide si nibi. Ni uburyo bwo kwiga ugeze iwanyu. Ibyo bivanaho she igihe wigeweho ntuwari warangiza. Imana nzarangiza, inzara irishe. So ubundi uri kwikutswa ibiti sha, uri kubona ari weho mugabo nje kugira niyemeze ntegereze ibiryo, weho ungana ngutyo uzi uri kwikutsa. Ntunkange ngo ni uko wambyaye. Ujye Nanjye mfite imyaka. Utangiye kuzana izi nyori sha, utangiye kuzana izi nyori. Ariko se mutamenera ibintu.